Também são aqueles juízes que param já na porta das FAO para dar boleia, mas só querem. Kiriya kibuno arakigarurira. Hariya bafotoye. Ukuri birasekeje. Ese iki giseka byo byagenze bite ko wasetse cyane byagenze bite? Tubwire natwe duseke. Yego niko birasekeje. Ntibigeze hano hafi y'isoko rya Busogo. Iki cyaje mu i Busogo. Busogo bimeze neza cyane. Kiraseka. Oya natwe duseke. Ngatubwire natwe duseke. Uko bigenze se? Dore aha ku muhanda. Benzi 417 yaje ngo umugabo uri ku igare ry'umupine umwe. Igipo. Ati po. Birasekeje sera. Birasekeje. Uwo mugabo rero ahise apfa. Uzi ukuntu bigenze? Tubwire. Roho y'uwo mugabo irazamutse. Roho ye irazamuka. Uwo mugabo agipfa. Roho yihise izamuka. Uzi ikizamuka ukuntu bigenze? Izamuka mpaka ijuru. Ihuye na Benzi hano muri iki kirere. Wahuye 417. Ihita iyigonga. Indege. Yewe birasekeje. Indege irashya. Nuko roho ikomeza mu ijuru. Indege iri. Roho bari kumira. Mu bantu batatu bari muri iyo ndege. Batatu bonyine. Batatu. 3000 birakomeretse. Harimo batatu hakomereka 3000. Kandi 2500 se ntitabye Imana. Ishimwe cyane. Ni rwose. Abantu batatu 3000. Ariko rero hari ikintu cyambabaje. Ni igiki? Kitubwire. Umurenge wa Busogo. Ikintu cyambabaje muzi icyo ari cyo. Ikihe kandi? Icyo ngicyo. Iki umurenge wa Butamanywa. Icyo ntabwo kibabaje rwose. Ni icyo se? Icyo cyagoye. Ikintu cyasekejeho, ikintu cyambabaje. Niko. Umurenge wa Busogo. Barapfobya abantu bafite ubumuga. Ibiki se kandi? Ibiki? Ibiki? Twaganiriye byiza. Twaganiriye. Ubwo ugeze mu bimuga urabyishe. Ibyo bintu by'ibimuga ni ibiki? Ibimuga cyihuriza. Byambabaje cyane ibimuga ku mutima. Akandi. Ibimuga ni ibigomba guhora mu gikari, ntabwo biza ahagaragara. Ariko kandi abafite ubumuga nabo nabo bakandira. Ibimuga ni ibintu byo gushyira hanze babika. Ibimuga za nkono ibintu by'ibicumba by'ibimuga ukabishyira mu kigega hahandi. Ariko se namwe nuko mbabwiye ko abafite ubumuga ni abantu bakandira. Hano ubusoma turaganira ibintu byiza. Nubwo babita ibimuga babita abantu bafite ubumuga. Umva bavuga ibimuga bavuga ibicumba, ibyo nta yeti ibyo byose uri guseka wishimye. Ese nawe mujye kumbera nk'abaturage ba hano muri Busogo bagira. Ariko icyo bavuga ibimuga ibicumba, yewe nababwiye ko ari abantu bafite ubumuga ntacyo bamaze. Cha aho rero twangiye kubishya iki kiganiro rwose. Umuntu ikintu ugenda mbasobanura ku mutima wawe. Abafite ubumuga nabo ni abantu binikira. Baravuga ngo ni ibimuga abafite ubumuga rwose ni ibimuga kubera ni ibimuga bya bashyira muri za nkono hahandi ni abantu bafite ubumuga. Bafite ibintu by'ibicumba by'ibimuga ukabigereranya n'abantu bazima. Ariko uyu nguyu yaje hano i Busogo. Mureke mbabwize ukuri. Nawe rwose abafite ubumuga bakandira. Ibimuga ntacyo bimaze, ni ibintu byo gushyira muri za nkono. Reka twiganire bisanzwe iby'ibihugu byihorere ni akazi kacu. Kandi shaho iyo ugeze kandi ikomwa abafite ubumuga nabo ni abantu nk'abandi. Bamuki erega ibimuga ntacyo bimaze. Aba ariko ari ibimuga mwewe uzuma abantu barandaga ikomwa abantu bafite ubumuga. Yewe n'uwe n'ibimuga kandi ni ibimuga ntacyo bimaze. Twaganiraga ibintu byiza igikize n'ibimuga gute. Reka tuganire, reka mbabwize abafite ubumuga ni abantu nk'abantu. Ariko ibintu bimbabaje, urandebera ibintu bimbabaje ikomwa. None se ubu urakomeje ikomwa? Nzi ko cyikinira urakomeje se? Erega abafite ubumuga ni abantu nk'abantu. Umwanya wanjye ariko utangira iki? Bashaka rero dore inshuti yacu ariko nivuga ko ari ibimuga ni ibicumba ni ibintu bira. Rwose mwaba murabona ibicumba. Abafite ubumuga ni abantu nk'abandi. Ubwo mugambi ni ibimuga. Ntabwo ari ibimuga. Ubu ngubu biri kubera itifa akaza agacana agasanga akiri gato. Umva noneho umva reka ibintu byiza. Umuhatira ubyakara. Umva basi umva wirira sogokuru. Erega abafite ubumuga ni abantu nk'abandi. Umva reka tugushakire irindazi basi ariko hure gushakira irindazi ariko oya usa ni ibimuga cyangwa reka gizane ikibambano urutsinze kizanira. Erega abafite ubumuga ni abantu nk'abandi. Umva sha umva bebe enda iri rindazi ibicumba byihorere by'ibimuga tubireke tubigumishe muri za nkono tubirye byose. Ibimuga ntacyo bimaze kugeza ku ikisi. Kigeli rwose nta kibazo. Erega niyo mpamvu amandazi yose yo muri Busogo abafite ubumuga ni abantu. Niyo mpamvu amandazi yose yo muri Busogo abafite ubumuga ni abantu nk'abandi. Umva uzi ukuntu bimeze byose. Kizanira ivuka ndakizi. Ibiti byose Simbuka mwa. Yewe ndabizi. Rwose Reka tukore voka. Iyendere voka. Iyendere voka. Reka tukore voka. Ntongere kuvuga ibimuga sibyo? Voka iraryoshye. Ariko Ntongere kuvuga ibimuga. Nawe uriya bimuga ni n'ibintu binadusebya mu ngo zacu. Ibyo bimuga nabyihoreye. Ikintu namaze unize ko ari ibimuga mu rugo biradusebya. Si ibyo se iri rashaje yego ntongere kuvuga ibimuga. Yego disi baba. Yatuje nta kibazo, yatuje yabyemeye. Niyo mpamvu ibimuga byose byo muri abafite ubumuga ni abantu ndabizi ntabwo kiza ntabwo se bakwiye kujya muri gahunda zose zawe. Umuneke wa isukari, umuneke wa isukari kubanza cyukunda reka rero ushake uza cyoshye cyo hano ibimuga umva nukurekera iyo ngiyo kabireka akaneke keza keza sibyo ariko ibintu byihorera ibintu bureke umuhaterera sha umuhaterera byadukomere umuneke ceceka ariko ibibazo bitatuje dore igiti agiye kunyura ahangaha mu mwanya adusanze adukomera kiri umuneke oya oya banzi iri cyane gerageze byari imbuga rwose iby'ibimuga nabwiwe irire rwose irire muberekere iyo ngiyo irire biradusebya mu muryango yacu iyo tubifite ibimuga se bimaze iki yiganire bisanzwe n'iyihura rwose baguha n'indi myinshi cecekere ba yu irire ongera wibeshe ariko se abafite ubumuga ni abantu nk'abandi. Iki kintu turagira gute twungutse inama ibyo mwaba byose ya nama giti igiye kurangira. Ndabizi hano gikunda umusururu genda ukizana umusururu wa wundi gikunda umusururu umusururu rwose igipende muzanira igipende inywere igipende inywere sha inywere byihorere rwose byose ariko ibimuga uzabireke uzanabyibagirwa inama inywere sha ongera inywere ibimuga se bimaze iki ntacyo bigiye ntacyo byakumarira uri hakuvuganira ibimuga se kuvuganira n'ahangaza inywere ibyo mu byo muri busogo ntabwo niyo mwami ibitende byose byo muri busogo urashaka kubwira ibyacu muje kurya ni byinshi uzikurikiye erega ugakumwibona wacecetse ugaceceka niko reka nkwerekerere nta mugozi koko ngo nkwereke reka mushakire umugozi tukibete ibikubite kikaza kuduteza igitifu niko biri mugende bateye mwese muri busogo erega abafite ubumuga ntabwo urahamagara ikibuga kubayeho twaguhaye ibyacu wahabiriye none ibandi bateye abaturage mwese muri busogo urambesha koko abafite ubumuga ari abantu nk'abandi oya ibintu byacu urabiriye urabirangije none ngo ibimuga wabirangije ngo nkwereke sha ndetse nkwereke wabirangije indakinzirikira nkwereke erega abafite ubumuga ni abantu nk'abandi inafasha kujya kwereka inafasha kwereka. Hano igihe yahereye aturira ibyacu. Fasha atafite Turabati kijyanye gitifu agiye kuza. Sawa sawa sawa, amashyi menshi cyane, amashyi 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 amashyi. Bazanira abandi. Mwabonye ko Mihigo atajya abeshya? Mihigo njya mbeshya? N'umukobwa wanyu rero muzamuma. Nibyo? Muzamuma? Okay, murakoze. Iyi ni troupe ikina yandi.